ndagusuje mpifuriza ibihe byiza ndetse mboneho akanya kwifuriza ikaze wewe wese mu kubana natwe mwibutse ko iyi akiganiro ukomeje gukurikira akaba ariryo shakiro ryonyine ry'amakuru gizewe mu Rwanda mu karere ka Rusizi kuri ubu ngubu humvikanye inkuru ibabaje cyane na mahana ateye ubwoba aho umugabo yaje gutemwa ikiganza na mukase bari gupfa ibishyimbo gusa ubuyobozi bwatangaje byinshi cyane kuri iyi nkuru ndetse byanateye abatari bake kwibaza uko byagendekeye abantu batandukanye kugira ngo bayoboke iyi nzira yo gukora ubugome n'ubugambanyi mbese ubuyobozi bwa butangaza iki kuri iyi nkuru mbese byaba byagenze gute kugira ngo uyu mudamu aze gufata umwanzuro wo gufata uyu muhungu amuce akaboko byagenze gute kugira ngo imigambi nk'iyi igerweho ibi ni bikubiye muri amakuru twaguteguriye reba mose kino kiganiro ahanditse jambo subscribe cyangwa abone ukandeho n'akazogera kahaza ugakandeho kugira ngo wemeze ko byiteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahora muri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi reka dufata akaruhuko gato ubundi tuze tukuramburire iby'aya makuru Nonje kukwikaze nk'ibisanzwe iyi ni kiganiro ukomeje gukurikira akaba ari ryo shakiro ry'amakuru gizewe mu Rwanda amasaha nk'aya mu Rwanda hongiye kumvikana ishyano ni inkuru mbi cyane yumvikanye ikababaza benshi igatera abatari bake gutekereza ku cyabaye cyateye ababyeyi bamwe na bamwe kwiyambura umwambaro ndetse no kwihangana bya kibyeyi ahubwo bakiyambika imyambaro ya kinyamaswa no gukora amarorerwa ibi byumvikanye nyuma y'uko mu karere ka Rusizi kumvikanye inkuru mbi cyane y'umwana w'umusore cyangwa se umugabo waje gutemwa n'umudamu usanzwe umubereye mu kase akaza kumuca ikiganza bapfuye ibishyimbo byari byarahinzwe Uyu mudamu wakoze aya marorerwa yitwa Nyirandababonye Tasiene afite imyaka 49 y'amavuko akaba atuye mu kagari ka Kizura ni mu murenge wa Gikunda mvura akakaba mu karere ka Rusizi gusa kuri ubu yamaze gutabwa muri yombi aho akurikiranyweho gutema ikiganza cy'abana bashaka amuhora ko ngo yaba yakoze amarorerwa uyu habana bashaka Elise afite imyaka 25 uyu mugore amubereye mu kase bakaba bapfaga ibishyimbo byo mu murima bose bahuriyemo baje kubisarura uyu mubyeyi afungiye kuri station ya Ribu ya Muganza mu gihe abana bashaka kuri ubu bubatse akaba afite umugore n'abana bagera kuri babiri arimo kwitabwaho n'abaganga barimo gusanasana icyo kiganza cyatemwe na mukase ariko kugamahirwe iki kiganza kikaba kitavuyeho Banyangira iki Alphonse umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Kizura yabwiye itangazamakuru ko uyu mugabo yageze aho atemwe ikiganza na mukase kubera amakimbirane ashingiye ku mutungo ukurura umwuka mubi kubera ubuharike yavuze yuko ubusanzwe umubyeyi w'abana bashaka witwa Ntabareshya Vedaste yashakanye na Nyirandababonye nyuma yo guta umugore mukuru ari nawe wabyaye abana benshi akaza kubata mu murenge wa Butare akarere ka Rusizi Gitifu Banyangiriki avuga yuko mu bana Ntabareshya yabyayanye n'umugore mukuru abana bashaka ni mu muhungu wenyine wabavutsemo ariko ashatse Nyirandababonye ngo baza kubana mu murenge wa Muganza ariko nawe baza kubyarana abana bagera ku 8 Ntabareshya yaguze isambu mu mudugudu wa Gitambi na kagari ka Kizura ni mu murenge wa Gikunda mvura kimwe cya gatatu cyayo aza kugiha umuhungu we abana bashaka nk'umunani ariko uyu muhungu aza kugaya uyu munani kubera ko yashakaga kubagabana akanganya na se ngo aho yarasigaranye Gitifu Banyangiriki yabitangaje agira ati Ntabareshya yabwiye umuhungu we ko niba yumva ataranyuzwe naho yahawe yajya kurega se ariko akamukuraho induru uwo muhungu ngo yabihoreye bahingamo ibishyimbo n'indi myaka irimo ibigori ndetse n'imyumbati uyu muyobozi akomeza agira ati kuri uyu wa gatatu tariki ya 22 ugushyingo 2023 ahagana saa yine z'igitondo uwo musaza n'umugore we bagiye gusarura ibishyimbo kuko byeze bahageze baje gusanga uwo muhungu nawe yaje gusarura afite n'umupanga mu ntoki
Umusaza yamubajije impamvu amusarurira imyaka, undi amubwira ko yamusezeranije ko atazigera ahinga aho hantu cyangwa se namuka ahinze atazigera asarura. Induru yarakomeje. Mukase w'uyu abana bashaka aba ari gusakuza cyane. Abana bashaka yabanguye umupanga agiye kumukubita mu mutwe, maze mukase nawe abangura uwe mupanga. Abana bashaka awufatira hejuru ariko afata mu bugi bwayo, maze mukase abonye awufashe nawe ahita awukurura. Maze akiwukurura undi arekura umupanga kuko yarafashe mu bugi, undi abonye awurekuye ahita amutema ikiganza hafi kugikuraho. Uyu muyobozi avuga ko hahise habaho gutabaza abaturage, uwatemwe ahita ajyanwa kuvurirwa ku kigo nderabuzima cya Gikunda Mvura, mu gihe uwamutemye yahise ashyikirizwa sitasiyo ya RIB ya Muganza. Gitifu akomeza agira ati, uyu mugabo avuga yuko afite igikomere gikomeye cyane yatewe na se, aho yabatanye na nyina bakabaho nabi cyane bikabije, n'isambu aguze mu mutungo yita uwa nyina akamuhaho akantu gato cyane, igice kinini kigahabwa umugore muto, ko nabo ntacyo bazahingamo ngo bagire icyo barya uyu mugabo akiriho, ahubwo ngo uyu mugabo azakora igishoboka cyose kugira ngo aha hakunde hagwe umuntu. Rero ngo nk'ubuyobozi bakaba babona n'ubundi ikibazo kitarangira, kuko bose batsimbaraye ku rugomo aho gushaka uburyo ikibazo cyakemuka mu mahoro. Ibi bibayeho muri aka kagari hatarashira amezi 10, n'ubundi umugore yishe umugabo amumenyeho amazi ashyushye, amusiza ko yamuhanditse abandi bagore babiri, akaba aza amusaba ibiryo byiza, nyamara ngo umugabo agasaba ibiryo byiza atigeze abihaha. Hari hashize kandi icyumweru bitajya no kuri bibiri, nanone umugore wari ufite abana batandatu, uyu mugore akaba afite imyaka 43, agiye kurwanira mu murima w'ibishyimbo n'umugabo w'imyaka 90 wataye umugore n'abana 10 mu murenge wa Butare, hanyuma akaza gushakira undi muri uyu murenge wa Muganza. Ubuyobozi bw'akagari ka Kizura buvuga yuko bufite ingo zirenga 60 zibana mu makimbirane ashingiye ku buharike ndetse n'ubushoreke, ngo aya makimbirane akaba yaramaze kurenga inkombe ku buryo umusore wo wose hakumvikana abamburanye ubuzima. Abayobozi kandi batangaza yuko kuba uyu mukase yafashe umwanzuro wo kwihanira ari cya gikomeye ndetse akwiriye guhanirwa, akaba ari nayo mpamvu yamaze gutabwa muri yombi kugira ngo ajye kuryozwa iby'ibi byaha yaba yakoze byo gushaka kwica cyangwa se gutema ikiganza cy'uyu abereye mukase. Icyakora kandi mu bice bitandukanye by'ibyaro akunda kumvikana amakimbirane ashingiye ku mitungo, ibintu ubuyobozi bwo mu nzego z'ibanze budasiba gukangurira abaturage ko mu gihe habonetse bene nk'aya makimbirane ari byiza kugana inzego z'ubuyobozi kugira ngo zibafashe gukemura ibibazo aho kwishora mu kwihanira no gukora amahano n'amarorerwa nk'ayadusiba kumvikana mu bice bitandukanye. Iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira, nishakira urukumbi ry'amakuru yizewe mu Rwanda. Turagusaba ko dutera inkunga uyu munsi ukareba munsi kino kiganiro ahanditse ijambo subscribe cyangwa abone ugakandaho n'akazogera kahaza ugakandeho kugira ngo ukwemeze ko byiteka ryose uzahorana natwe, ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Nimukomeze mugire ibihe byiza muri byose, kandi turabifuriza ko mwahaha kandi mukaronka. Yeah.